hari by'umuco wacu wemera wabo Kristo no wacu abanyarwanda muhoberane mushaka mu mara n'icyumweru ukomeza umubwira ati ndagukunda kandi uzahurura impumuro ibihe byose ibyo nibyo wacu n'ukuri amashyi menshi cyane ni impumuro ati nzagukunda ibihe byose ati umunsi nkwinezerewe ati uzahurura impumuro kuri njye ati ngaho nkunyemerera nk'ikiganza ukunda ati nyemerera nk'ikiganza maze w'ikimenyetso cy'ubudahemuka cy'uko nzagukunda aturi isoko imaryo zitazakama ubuhoro rwose aturi igicu cy'inkingi zo kitazashira amashyi menshi cyane aturi inzira zanyu iteka ntazayoba ati umunsi nkuye nari gutegereje we mwongore ati humura wo kunsi gukunda ati kandi nzagukunda ibintu byose nta kiruta ibintu kuri icyo mbakundira ntabwo mukora fotografi museka neza pe ureba mujye mubaha amashyi n'impundu n'ukuri uyu ni umunsi wawe uyu ni umunsi utagira ubusa reka nsabe tate wa rehema mama ruhumuriza nasabwa n'umuryango kugira kwihangana kuko yitwa nawe ntabirengaho ariko imiryango yombi mu bwumvikane basanganywe bagize bati nibyo ubwo umugeni atazigera abura muri uyu muryango wanyu mbese ntitwakurikiza imihango isanzwe dusanzwe dukurikiza igihe nikigera ashingiye kuri kwa kwihangana kwe tukazamukomorera tukamubwira tuti none igihe kirageze ababyeyi bagiye kugushingira umuganda kanze jeanne twicaranye aho ngaho buriya y'abantu baganira ari babiri gusa kandi umuryango wateranye nabyo si byo katwumve nabo ijambo ari kuganiriza tuganiriza koze dombora kumpata agakanya konsiyano uraboneza uraboneza aho icyo nshaka kukubwira ni ukwibukije uwo mugarura ni uko nanjye naje iwawe gusaba umugeni mbone kandi umugeni kandi nari nzi ko agomba kumba hafi ubone ko yasubiye iwanyu byabaye bite aho utangaza ugakusore none tubone kubuganiriza uwo mugeni agusabye kandi uwo mpaye yitwa Jeanne ni mama yigira ukuri ntajya igatangaje gusoraho kandi ahasigaye umugeni uramubona pasiteri ariko se Jeanne na ko konsiyansi konsiyansi gusoraho kandi rwose none si muvandimwe cyangwa se nagira uwo mpasanga ariko
Sawe wacu se twese si miryango. Aya ariko. Iyo dufatanyije kuyubaka. Iyo ubwiye negusabye umugeniro mu mpajane. None wagarutse. None kandi ko ndikubona jane. Eh wa mwisubije byawe bite? Ntabwo namwisubije ntabwo bishoboka. Nubwo ya kosero kandu asigaye nokuri. Nokuri kandi tukuri gushaka. Urakoze. Jane bika twize tumbura akanya. Ariko kosero kandu. Jejuru. Je suis un peu plus jeune. Mukuzi rwose turamutse agaruke. Ibyo rwose. Naze rwose. Yereka ho yicara. None se sibyo. Yaje yisanga Isanga nibyo. None no niwanjye ari isanga none ni bisanzwe. Je suis là. Mugiriye ubuntu musanzwe mutugirira mu muryango mukatubwira mu bakobwa mubyiruye mwatubwiye ko nta mugeni twabura muri uru rugo nibyo ariko tukaba dufite uwo twabengutse akaba ari uwo ngubu Uwera Gentil nabyo ijambo akaba ari iryanyu nyuma yaho mumaze kumutwemerera natwe tugakurikiza imiryango imihango dusanzwe dukurikiza yacu ya Kinyarwanda murakoze nababwiye ko mutabura umugeni mu rugo rwahakiza kandi abageni bose numva mwarabashimye tubahirembo mwari mwabashimye bashimye umuryango wacu witwa Uwera Gentil nizera ko hari abo mwahuye nabo hariya basohoka abo mwahuye nabo basohoka rero niwe basabaga ibyo ari byo byose Uwera Gentil afite murumuna we murumuna we nimumushima turajya mbere nimutamushima se murataha mujye kumvikana ibyo muzaza mwongera kutubwira mubyeyi tombora karame nawe amambere twavuze ko twashimiye umwana kuko yatubwiye ngo aho yabonye uwazamufasha kubaka urugo ashaka kubaka ko ari iwanyu yego nababwiye ko twabyumvise kenshi tukabyishimira cyane yego kuko twari twamaze gushima umuryango yagannyemo umuryango yerekejemo yego noneho tukamuzirikana ko n'abakobwa kuko mubafite uretse abo twagiye abo mwadushingiye tuzi ko mubyiruye n'abandi kandi kigendi twasabaga irembo ngo muduhe ibya bose buriya byari buzagera igihe tugasaba umwe muri bo twaje rero gusobanukirwa maze kutubwira neza uyu munsi tukaba twaje gusaba Uwera Gentil none uti abandi bamusabye birashoboka tujye inama birashoboka nk'abaryi b'imbuto birashoboka Uwera Gentil twamaze kumutanga n'ikimenyimenyi muhuye n'abari baje kumusaba none
kuwele jantie rafite murumu na we na wakajiri kwe mahiri kwe kumwa kunzu muryango we meye nitukwa murumu na uwele jantie wabutabije meye na bijonu ure nganzira mgawe wataha ukazi ya kubyumvika na hona pasi ya bizimana nunu ukazi agaruka kutugiru nje humu yei kimwe n'undi wese yego na bya bihe tugezemo yego icyo nashimye nahisemo nakunze cyane no muryango urakagira imana nibyo niho ndacyakomeje yego umwana nawe akagira uburenganzira bwo kugira ubashima kuko atajya gushima bose icyarimwe ashima uwera Jean-Pierre nibyo uti abandi bamutwaje sinzi muraza kubaza neza ariko twa uko tubizi cyagenze bite ko umwari n'udusanzwe mudutumira nze nkubwire cyagenze ubu twari twatumiye mukubwire araho nawe yarahari uri umugabo ubona ko yunamye bamubonye uko twari kumwe ngaho nakubwire ahubwo akubwire ari wowe twari kumwe ntabwo atubwire twari kumwe natubwire tubigenze dute ko wari uhari iyo bikomeye barasenga iyo bikomeye barasenga kandi uwera aracyari mu rugo rwa Hakizimana byo ntituramushyira Hakizimana arahari uwera arahari kandi nubwo abandi bamusabye ibyananiye rero abantu Imana irabishobora kunama rero no kugira ngo Imana ibidufashemo kandi ntabwo twakwangana murumuna we ariko nanone wera ndumva bajya bavuga ngo zangabo ni nyinshi hakabaho na za nyina wa Rukaka ndusha abandi siko mbizi ko kera habagaho kuzimura uramfasha kuzimura ra ngaho mbwira tujye inama reka turayijya yego ariko twabwo umugisha n'Imana niko yatubwiye yego ati iyo bigezemo mahina wa hari n'imvugo ivuga ngo aho bigeze ngo naha Yesu nasi nyina bakamusiga aza kugira umwanya we nawe na nyina nawe aza kugira umwanya we nawe nibyo none icyo yasabaga ati aho bigeze niba se uwo tweretswe uwatunogeye w'inzuzi zereye aho izo zindi tuziheruka ntimuzeruka cyangwa ntabwo zese ariko tuza gufata irembo nubwo tutasobanuye uwo ari we yego kuko tutari tuje gusaba uwo munsi yego ni uwera Gentille kandi rero ubona n'aya maso nsigaranye nane kandi mfatanye na n'uwo tungana aha ngaha abakobwa bo kwahakiza bose barasa abandi kuganira nawe wenda simbyita kujajwa simbyita kujijwa nta ujijwa afite abanze turi kumwe dufatanye mumbwire bari bagize hano mu rugo rwakiza Karamera Semayira baje mu gitondo mugani wawe ariko baje bashaka uwera rero wenda konsiya karamije ese karamira mude ziba dumushebisha kandi ubwire nge nta mushebi reka pfusha mude ibyo nabyo gose hari uwigeze gusaba asabye baramugora kuko kera byahozeho none yasabye umushamisho arababwira ngo keretse yo munsi ari ibara rya rusera naho umushamisho ndabuba naho keretse ko gusabye ibara rya rusera umushamisho wawe natombora natombora umubyeyi nyabona nyabona mutubereye kandi tombora cyageraho akebuke n'ibumoso hariyo n'abandi babyeyi nabo baje ibumoso ibumoso ibi kandi ntabwo bireba hirya bireba murakoze cyane
None rero uti
umugeni turamubemereye nakongiye mu kwitera inkunga ndeka rero bashimire Terintambwe ahubwo rero mwabonye gaho basuhuze nabi wanya ati wa munsi nababwiraga waruye muraza kunyemerera ntabasubira mu cyicaro yararimo n'umukwe wakoye turamwicaza ijabiro maze natwe tumutereke igitaramo reka nsabe bidafare baracyashaka amafoto kandi uyu munsi Joshua komeza kudutaramira kamutaramye nkumburwa kandi umutaramye utarama tukabikunda kumugira mu gitaramo hari hacikira urugo Yeah.
Bakihagera baratuganirira turanezerwa Ndushabanda agiye guterura ikiganiro ati yatumwe atumwe n'umubyeyi bafite ijambo ry'umuryango baje kudusaba umugeni turaganira neza Ndushabanda dusanzwe tuganira dusaba umugeni natwe tubasaba umugeni agiye guterura ijambo ati umusore Pasi ya Bizimana yabengutse umukobwa wacu Uwera Gentille kandi nicyo cyabagenzaga baje kumusaba Gentille rero turacyakugurutse twagerageje kubaza umuryango tubaza abasaza bawe ntibari bazi ibyo wavuze ariko babonye umuryango w'abagera bose baravuga bati umuryango ni imfura tubaza abaso wanyu bati umuryango ni imfura tuti rero ijambo ry'urukundo ku mwari w'iwacu ubundi aribwira nyirasenge na nyina nyirasenge tumubajije ati iri jambo Gentille yarimbwiye ko yakundanye n'umusore witwa Patient Bizimana ati rero umuryango ko ari umuryango mwiza tuti ntitwabimye umugeni turemera turagutanga turabakosha baradukwera impano turazishima ubu baje muri iki gitaramo kugira ngo umubyeyi Ndushabandi akusuhuze igihe nikigera cyo gutebutsa azatubwira tuzaguheka icyo gihe kugira ngo ubone umwanya wo gusezera ku rungano ndetse tuzagira n'andi magambo tugenda tukubwira muri iki gihe cyo hagatanga Ndushabandi rero uyu Uwera Gentille mwadusabye umukobwa amashyi menshi cyane ku babyeyi ku mpande zombi Thank you.
bazi bacu tuzaba kusana n'umuntu nakoze oyi naho n'amezo tubishimiye turakwakira mu buzima Votre moitié, mon diable, vous avez des fonds de zone de voiture. Votre jamagera, de recharger ma tout magra, tout cas à mon kémisosi, tout comme le kindi, tout comme le kimijazi, toujours vous savez la passion, visiblement, mon voiture, et là tout mieux comme vous savez la ouer, gouillero, ouero, trois savaga, oui, mon soumou diango misa, baba. Wagaragaye na tumbara baramudushikirije yamwakirire agaro ku manywa y'ihangu mu ruhame rw'imiryango yombi akira uwera amashyi menshi cyane ati nanjye uhagarariye umuryango ku manywa y'ihangu ati pasi ya muhungu wanjye kandi ukaba inshuti yanjye ati yindi wa munsi pasi yagize ati gikubita amaso wera ati nazengurutse mu bihuru byose ushaka indabyo zihumura neza atube reka mugihariye kugira rwose dufata amafoto asobanutse pasagira ati uwera urumukunzi nzakunda ibihe byose aturi soko imana yote itazakama ati umunsi rwe nari mutegereje ati ngaho nyemerera hari iby'umuco wacu wemera wabo wa gikristo n'uwacu abanyarwanda muhoberane mushaka mumara n'icyumweru ukomeza umubwira ati ndagukunda kandi uzahurura impumuro ibihe byose ibyo ni iby'iwacu ni ukuri amashyi menshi cyane n'impumuro ati nzagukunda ibihe byose ati umunsi nguye ndanezerewe ati uzahurura impumuro kuri njye ati ngaho kunyemerera nk'ikiganza ati ndagukunda abafite impano baraza kutwegera yemerera uyu munsi pasi yateguye impano nyinshi yateguye impano ntabwo yabona icyo aguha cyahwana n'uko yakwitura gusa ngo yaguhaye umutima wose ngo kandi azahura uruhande rwa bihe byose uzaba impungurwa ngo ye muri indatwa hari ururabyo yavuze ko nagukubita amaso azaguha ruhumura neza kurusha izindi ariko iri joro ntiyaryamye yazengurutse mu bihugu byose kandi mu rwanda haba amashyamba agira imbuto ziryoha n'ibyatsi bihumura neza hari indabyo yaguteguriye munyemerere ati ururabyo uzarubike kure kuko rwuhumurira niko nzakomeza ati nyemerera uko mwabiteguye mubigenze mutyo nyemerera umpe ikiganza maze w'ikimenyetso cy'ubudahemuka cy'uko nzagukunda aturi isoko imara inyota itazakama ubuhoro rwose aturi igicu cy'inkingi zacu kitazashira amashyi menshi cyane aturi inzira zacu iteka ntazayoba ati umunsi nguye nari mutegereje we mwongorera ati humura wo kunsi ugukunda ati kandi nzagukunda ibihe byose nta kiruta ibintu kuri nabahaye mushyira impundu murabarikora pasi ati ururabyo uruhumura neza atari ku kiruta byose niko nzakomeza guhumura umutima wawe ati ndagukunda ati umunsi nguye ndanyuzwe uwera nawe yateguye impano pasi uwera mushiki wanjye ngo aragukunda ngo sinzi uko byari kumera yataza kubona gusa muri cyuzuzo kimwuzuza muri cyuzuzo kinyura umutima we reka nsabe impano uwera ateguye umukunzi ati umunsi nk'uyu aragukunda reka mbase imushyikirize rwose ati umunsi nk'uyu icyo mbakundira ntabwo mukora fotogarafi museka neza pe ureba mujye mubaha amashyi n'impundu n'ukuri uyu ni umunsi wawe uyu ni umunsi utagira ubusa pasi nawe afite pasi afite impano pasi ndi kujya kwita pasi rero si uko njyewe kwitwa pasi kuko umwana ukurikiye yitwa pasi byanjemo pasi ati ndanezerewe uyu munsi ati nyemerera iyi mpano ikunezeze ati ndagukunda
ati nakwandika igitabo nagize undi mbaza atura igicu cy'ingerezo bakitazashira atumunsi rwe ndanyuzwe kandi nanezerewe ati kunezeze kandi gushimishe mwiyemerere duhamagare umubyeyi ishinga n'amata maze babambike ikamba ry'ababyeyi shinga uwera na bizimana baragira bati ntabwo babona icyo babitura gihwanye nabo muri bo gusa ku mugoroba ubwo twaganiraga bageze batyo bati abo dusange igitaramo muze kunyemerera duhuze ibiganza tubaha amashyi ngo mwabaye ahakomeye kandi mwarakoze cyane munyemerera ababyeyi tubaha amashyi n'impundu mwarakoze kasi bw'umwihariko buri nshuti yanyu uyu munsi arabanezere ko mwamubyariye umugeni reka nsaba abafite impano Pasi yateguriye ese kandi serukwe maze ayigushyikirize cyane rwose ati ikindi cyubahiro cy'ababyeyi reka mbasabe mumushyire hagati mu muteto uko mushaka iyo foto muzayishyire muri gare jya hagati rwose mu muteto uko mushaka ururimi rwawe rugabitunze urugero rwawe nzi rutura reka nsabe nacyo mfite no kwitura hari igiseke Pasi yateguriye madamu shinga akaba na nyirabukwe umunsi nk'uyu ntabwo babona icyo babitura gusa akuye n'ibanga rifite byinshi risobanuye ngo bibanezeze ngo kandi nabo banezerewe shinga na madamu nabo babwira abana ati bana bacu muzatujye mutunganirwe muzatujye mu marugambo n'intambuka amata avuna imitozo azahore ku ruhimbi rwanyu reka nsabe mushyikirize Pasi ashyikirize nyirabukwe madamu shinga ati umunsi nk'uyu ntabwo yabona icyo abitura mu muteto uko mushaka rwose we mwamuryamaho iyo foto nzayisange muri gare barakoze cyane ati bibu tugire namwe muzabigira abandi reka mbasabe basubire mu cyicaro shinga umuryango w'abasuhuze rwose usuhuze ati mwarakoze cyane ati nta cyiza nko kubavukamo reka nsabe ababyeyi ba Pasi nabo bigira imbere umukaza reka tubasange aho bari dutere ntabwo tubasange aho bari nkundo cyane n'umugisha reka nsabe ufite impano uwera yageneye umubyeyi papa tambuka n'ukuri tambuka Patient, wakira mugemerere ubera tumuha abashyira impundu cyane ati hato najya gutwara data bukwe mu ruhanga ati mu bugabo bw'umuntu mukunzi nakunze ibihe byose ati nyemerera bwaba umushyikirizo w'inkingo atakiri inkoni y'ubutware kandi azakomeza ikiyobora umuryango umubyeyi nawe ati bana banjye muzatujye mutunganirwe muzagira imigisha y'iburyo n'ibumoso ati uwiteka azaba umugisha w'ibihe byose ati umuhungu wanjye urabizi kuri icyo cyanjye by'umwihariko ati uyu munsi ndamunezerewe cyane Pasi munyemerere Patient munyemerere umwegere rwose umwegere iyo foto muzayishyire muri kade ni amahirwe akomeye cyane ntureba ngaho murebe fotogarafu purinsipali ati bana banjye muzatete mutone ati kandi ibi byiza mudukoreye nawe witeka azabibature reka nsabe mama nawe mumushyire hagati maze mumushyikirize igiseke gikubiyemo ibyo uwera mugomba uyu munsi ati mama ati ntabwo twabona icyo twitura uyu munsi ati gusa turanezerewe cyane mama nawe wababwira ati bana banjye amata avuna imitozo azahore ku ruhimbi rwanyu ni ukuri nta gisa n'ibi bino umunsi w'icyubahiro munyemerere aba babyeyi tubaha amashyi n'impundu kandi tubikuye ku mutima ni ukuri nta cyanezeza kuruta uyu munsi ati
ati mwana wanjye ndakwakiriye ati nguhaye umuhungu wanjye nkunda cyane kandi w'inshuti yanjye atazagufata neza ndabizi dufite impano nyinshi zo gushimira ariko munyemerere uyu ni umunsi wo kunezerwa ni umunsi udasanzwe ndetse n'abatangira babe bari hafi nabuze mbajya kubwira ati impano mukomeze muzigire patient turabizi ukunda umuziki yaba atari n'uyu munsi tuba tukwegereje iyi mikoro ariko n'ubundi mu mwanya uri buze biraza kugenda bityo ariko uzi ko ufite murumuna wawe w'impumburwa kandi w'intore watojwe Josh by'umwihariko mbakunda mwese cyane uyu mugabo iyo ntaza kumubona nari kubabara munyemere rero Josh rwose dususurutse hanyuma aho dusangiye igitaramo ntihagire uwifata uyu ni umunsi w'icyubahiro abana bubashye Imana bubaha umuryango uyu munsi ishema n'isheja ryatashye mwacu nyaboneka ntihagire uza kwifata Josh ni karibu yarambwiye ko atazampemukira yarambwiye hanyuma kubera ko azi ko abambariye pasiyo bose ari abarari ntaze kumwifata twese twegereje ubu muze dufatanye rwose uyu ni umunsi w'icyubahiro sereje si byo uyu ni umunsi usanzwe Muze dufatanye rwose twese twegereje urugo Thank you.
baza kugira imbere bamushyikiriza impano bamuteguriye. Mamutogo Rehema, Mamutogo Uwera mwara kukunda chane, ntabwo yabona uko yagusobanura gusa wumve ko akunezerewe kandi agushimye. Reka nsabe Tate wa Rehema, Mama Ruhumuriza yegere imbere nawe bamushimire ku uyu munsi. Rehema agira amahirwe ba Tate arabanezerewe cyane. Nyaboneka Mama Mutogo na Rehema tubaha amashyi menshi cyane, baba bafitanye amabanga, baba bafitanye uyu munsi muri kumwe ngo ntabwo yabona icyo kwitura, nta nubwo yabona uko gusobanura, gusa ngo aranezerewe cyane. Impano bamugeneye munyemerere agitambuka, ni umugisha kumugira, ni amahirwe kumugira. Munyemerere uyu mubyeyi Tate wa twese, tumuha amashyi menshi cyane. Tate warakoze, turanezerewe nawe. Ati mwana wanjye ndanezerewe cyane kubona uyu munsi uje kugereka ibirori. Ati umugisha wa kigenda uguhaye, uzatunga utunganirwe, uzatujya impamarugamba ntambuka, uzahirwe muri byose. Weho n'umuhungu wanjye muzagira imigisha y'uburyo bwose, muzaboneraho abandi bahuriye, muzabyare hungu na konga, amatavu n'imitozo azabore ku rurimbi rwanyu. Ati muhungu wanjye, ati guhaye umugisha wa kibyeyi, ati urakagira Imana kandi urakagira u Rwanda. Mbere bamushyiriza impano bamuteguriye ku ruhande. Mama Divine, amashyi menshi cyane kuri Mama Divine, akaba inshuti ya Paccy by'umwihariko. Nawe uyu munsi bamuteguriye impano, ati ndabakunda, ati mu masengesho yanjye ya buri munsi nzajya mbasabira. Mama Mireille nawe araza kubatambuka. Mama Mireille, ndabizi nawe uyu munsi wari utegereje kandi wari unyotewe. Reka nsabe Mama Divine na Mama Mireille mwemuha kugira ngo simufate ifoto y'urwibutso isobanutse muri kumwe. Mama Mireille ni karibu. Ndaza gusaba na Safi yitegure kuza gufata impano. Safi nawe ni karibu. Ufite impano ya Safi nawe araza kuba yitegura. Ati ni karibu, ati ni karibu iwacu, ati turanezerewe cyane. Reka nsabe musaza wowe Jado yegere imbere maze bamushyirize impano bamutegurire. Ni inshuti ya mushiki we by'umwihariko, akaba n'inshuti ya Patient. Umunsi nk'uyu rero ngo barakunezerewe, ngo iyi mpano ntabwo yasobanura uko bagufata,
usabwe kubera ikimenyetso cy'uko bagukunda kandi uzahora uri nk'umurwa kuri bo. Ati bof, ati ni karibu, ati ubaye mukuru wanjye, ati turagukunda cyane, mwakoze cyane. Reka nsabe abafite mu nshingano bakoze umurimo ukomeye cyane, dusabe uwera yiyakirira umutware. Abafite mu nshingano ni karibu. Abafite mu nshingano. Reka nsabe mama Farida nawe yigere imbere bamushyirize impano bamuteguye. Umuntu ubitse impano ya mama Farida ayidushyikirize tuyimushyikirize, irahari sinzi umuntu uyibitse cyangwa tuze kuyimushyikiriza mu gihe mukishaka, hari icyo byaba bitwaye. Umuntu uyifite aze kuyidushyikiriza. Turaza kwigusangisha mu byicaro, umuntu wari ufite sinzi aho wanyarukiye. Kumwe biteguye mu bigeze mutyo kandi muzaryoherwe n'ibihe byose muryoherwa. Amashyi n'impundu nyawe murakagira Imana kandi murakagira conscience na jantiye. Reka basabe begere hariya maze dukomeze tubatere iki gitaramo. Nyaboneka batahira niba muri hafi, ni karibu.
Muri wa